Ya. Murinzi wanjye ndagukeneye cyane. Umutima wanjye uri kuvuza induru kubwo kukugaragaza. De kwizirika ariko bikananira. Nizeye ko kubwo kuguhimbaza utazamva iruhande. Nubwo byatinda nzahumeka. Izina ryawe niryo ryonyine rintera ishema. Nzareka buri kimwe gihagarare kuri njye kubwo kwibera mu bwato bwawe. Ijwi ryawe nirimpamagara nareka buri kimwe cy'ahandi. Nisha amababa yawe kugeza ku mperezo y'urugendo. Ndabizi ko ndi umwana wawe, ndabizi ko ndi uwawe, kandi unkunda bya danje. Nubwo urumuri rwanjya kure ntago naterwa ubwoba n'umwijima. Ndabizi ko ndi uwawe, kandi unkunda bya danje. Nubwo umwijima banshyira mu urumuri barushyira kure cyane, umwijima ntago wantera ubwoba. Nyobora nonaha za ku iherezo. Imbaraga nyinshi zose ziri mu nzira yawe y'ukuri ni izo kwizera. Nkeneye kuba mu maboko y'Ishobora byose. Ndimo ndahumeka umwuka mwiza ujya mu mutima wanjye. Amen, amen. Yego, yego Yesu. Yego, yego Yesu. Barayasubiramo amagambo yego Yesu. Vestine and Dorcas. Yego nkoresha mwami, nkoresha. Katika faida za mbingu nisimamie vizuri Nzahagarara nemye mu bwami bwawe ku isi. Hari imbaraga muri njye zo kurwana. Ngo muri Gicurasi intege nke zanjye zaragiye, zarasohotse. Rero igisuzuguriro cyemejwe kubw'umujinya w'abanzi banjye bankubitaga. Ngo hari ikindi cyizere ku mafarashi. Mana nkoresha katika faida za mbingu kubw'ijuru rishimishije. Nisimamie vizuri ufalme wako ndani ya Nzahagarara nemye kubw'ubwami bwawe hano ku isi. Nzahagarara nemye mu bwami bwawe hano ku isi. ulimwengu. Hari imbaraga muri njye zo kurwana. Muri Gicurasi intege nke zanjye zarasohotse. Rero igisuzuguriro cyemejwe ku bw'umujinya w'abanzi banjye bankubitaga. Ibi ngibi byagaragajwe n'ukuri. Kubera yuko hari ikindi cyizere ku mafarashi, ariko turacyari mu kwizera kubera amategeko y'izina rye. Hari ibintu byagaragariye mu kuri k'ukwizera, kubera yuko hari ikindi cyizere cyagaragaye mu mafarashi, ariko turi mu kwizera kubera amategeko y'izina rye. Hari ikindi cyizere cyagaragajwe n'ukuri, kubera yuko hari ikindi cyizere ku mafarashi, ariko turacyari mu kuri kwa nyako kubera amategeko y'izina rye. Mu by'ukuri hari ukuri kundi kwagiye agaragara kubera ko hari ukwizerera amafarashi. Turacyari mu kuri kwa nyako kubera amategeko y'izina rye. Nyobora nonaha kugeza ku iherezo ry'urugendo. Ngo imbaraga nyinshi zose zanjye mu nzira yawe y'ukuri yifuzwa, ngo niringiye imyiteguro yawe yaba orthodox. Ngo ndimo ndahumeka umwuka wawe mwiza ujya mu mutima. Amen, amen. Ngo yego yego Yesu, yego yego Jesus, yego yego Yesu ndagukeneye. Yego yego Yesu ndagukeneye. Nyobora nonaha kugeza ku iherezo ry'urugendo. Imbaraga nyinshi zanjye zose mu nzira yawe y'ukuri yifuza. Ngo niringiye imyiteguro yawe y'aba orthodox, kandi ndimo ndahumeka umwuka mwiza ujya mu mutima. Amen, amen. Yego yego Yesu. Yego yego Yesu, kandi ndagukeneye. Yesu ndagukeneye, ndabizi yuko ndi uwawe, kandi urankunda bya danje. Nubwo urumuri rwanjya kure, ntabwo umwijima wantera ubwoba. Ndabizi ko ndi uwawe, kandi unkunda bya danje. Naho urumuri rwajya kure yanjye, umwijima ntabwo wantera ubwoba. Ntabwo natinya, ndabizi. Tena Ndabizi urankunda bya danger. sana, nuru yako imenitoa. Naho urumuri rwanshyirwa kure, ntabwo naterwa ubwoba n'umwijima. Gizani sitaogopa kamwe, najua kwamba Ndabizi yuko ndi uwawe kandi ndabizi ko unkunda bya danger. Sana sana. Naho urumuri rwanshyirwa kure, bakanshyira mu mwijima, ntabwo umwijima wantera ubwoba. Gizani sitaogopa kamwe, Ntabwo nzatinya. upendo wako unanitoa kama mimi ni Ariko ko mbizi neza ko ndi uwawe wako, unanipenda kandi unkunda cyane. tena sana. Niyo mpamvu niyo bashyira urumuri kure yanjye, umwijima utantera ubwoba. Gizani sitaogopa. Aya, ntabwo nzatinya. Haya, haya, sitaogopa kamwe. Ntabwo natinya buri kimwe, nta kintu na kimwe natinya. Sitaogopa kamwe. Ngo, muri za alien, mu mwijima ukomeye cyane, ntabwo natinya. Barimo hano baravuga ngo muri za alien, mu mwijima ukomeye cyane, ntabwo batinya naho baba bari mu hagati muri za aliens. Sitaogopa, sitaogopa kamwe. Ntabwo nzagira ubwoba kabisa kabisa. Ndamutse mpuye n'intare, ntabwo natinya. Shimo la simba, sitaogopa kamwe. Katika giza tupu. Muri za aliens ntabwo nzatinya. Nindamuka nageze muri za aliens, ntabwo nzatinya. Aliens za zindi zirya abantu, ngo we ntabwo yatinya kubera yuko abizi ko ari umwana w'Imana kandi ngo Imana imukunda bya danger. Abaye ari mu nyanja hagati muri Red Sea, ntabwo nabwo yagira ubwoba. Reka ngo ntabwo yahogopwa, ntabwo yatinya, kandi ngo Imana niyo ihita imuyobora nonaha. Kugeza ku iherezo, kugeza cya gihe nyine ngo hazaba habayeho imperuka. Ibibaraga byinshi byawe byose we Bwana winyerekezeho. Nizerera ngo niringe imyiteguro y'aba Orthodox, nizeye ko ubu nonaha ndi mu maboko yawe. Akuka keza ndimo ndahumeka gahita kari guhita kajya mu mutima. Amena, amena, kubera ko nyine ndi guhumeka wa neza. Yesu yego rwose, Yesu, Yesu yego, yego Yesu yego, ndagukeneye yego Yesu, kandi ndagukeneye. Ati ndagukeneye, nyobora nonaha kugeza ku mperuka. Imbaraga byawe byinshi binyerekezeho. Ngo ndi mu nzira y'ukuri yifuza, umwuka mwiza ndimo ndahumeka urimo tujya mu mutima wanjye. Amena, kubera ko ndi guhumeka umwuka mwiza. Yego Yesu, Yesu ndagukeneye, ndagukeneye. Ati ndagukeneye. Akeneye Jesus, akeneye Yesu angere amumeze neza. Uyu ni Vestina na Dorcas, nje ndi H-PN kuri Tokastan TikTok and Tokastan YouTube channel. Nihagira nabonye abantu benshi bari basabye ngo ino ndirimbo tuzayisobanure, niyo mpamvu twagerageje kubikora. Yeah.